murakoze cyane abakomeje kudukurikirana. Imana ibaha umugisha kandi bagirire neza. Hari indirimbo muri bakumva muri background yitwa Urashoboye Mana. Nukuri Imana irashoboye. Turayishimiye kubera tugejeje kuri aya masaha. Ni cya gice cyiza cyo kumva ijambo ry'Imana mu bisanzwe. Urabizi neza yuko mu masaha 9 tujya tugira ibice bitatu. Igice cya mbere ni icyo kuramya no gusenga, icya kabiri ni icyo guhimbaza Imana no kwitambira, icya gatatu ni icyo kumva ijambo ry'Imana. Uwiteka Imana nabahereze umugisha. Hari ijambo tugiye gusangira riri mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ibice ni bitatu, umurongo wa 7 kugeza ku wa 13. Umurongo wa 7 haragira ati: wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelfiya uti: wera kandi ukuri, ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: 8 nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi ntawe ubasha kurukinga. Kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani, biyita Abayuda, nyamara atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubite imbere y'ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze, ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye. Nanjye nzakurinda igihe cyo kugeragezwa kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi. 11 ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. 12 unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi ntazasohoka ukundi. Nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye, ari rwo Yerusalemu nshya. Azamanuka ava mu ijuru aturutse ku Mana yanjye, kandi nzamwandikaho izina ryanjye risha. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka ubwira amatorero. Mwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Iyo ukomeje gusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe, uhereye ku gice cya mbere cy'ibyahishuwe, Yohana yari arimo gusenga, ahishurirwa iby'amatorero. Natwe dusabwa gusenga rero nk'uko tubyiga buri munsi. Tugomba gusenga, tugakingura ibyumba by'amasengesho by'imiryango yacu. Abagabo tugasengera abana bacu b'abahungu, tunabatoza gusenga ndetse tubamenyereza iby'Imana. Ndetse n'abana bacu bose, abakobwa, abadamu, bakabatoza ibintu bijyanye n'iby'Imana. Dufite rero gusenga muri rusange kugira ngo Uwiteka Imana akomeze kutuba bugufi kandi atugirire neza. Uwiteka Imana nakomeze kubaha umugisha. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nukuri hari ijambo nkunze cyane rivuze ngo nzi yuko ufite imbaraga nkeya, ariko nukuri nkugarutseho. Haleluya. Ngo dore nshize urugi rukinguye imbere yawe, nta muntu washobora kurukingura, nta muntu washobora kurukinga. Dufite umwami uri hafi yacu, bene data. Nubwo dusiganwa tukananirwa, ariko dufite
Imana ituba bugufi uko bukeye n'uko bwije. Haleluya. Dufite Imana ishoboye byose. Dufite Imana iturinda uko bukeye n'uko bwije. Urashoboye Mana. Nubwo byaba bikumereye bityo, Uwiteka Imana ashoboye kuza agakingura urugi rumaze igihe rukinze ku buzima bwawe, ukabona ukuboko kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Dufite Imana ihora hafi yacu. Niyo mpamvu tutagomba gukuka umutima. Yesu yarazutse kandi afite imfunguzo z'urupfu. Afite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Ngiyo Mana izashobora kuturinda mu makuba tunyuramo. Ngiyo Mana izashobora kuturinda. Yohana yamaze kwerekwa iby'itorero. Iri torero ngo ni itorero ryitonderaga iby'Imana, ariko ngo ari abanyantege nke. Ari abanyantege nke. Barabwirwa ngo komeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Aho ni ku murongo wa 11. Ni itorero ryari rifite intege nkeya, ariko rirabwirwa ngo komeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe, ndaza vuba. Umurongo wa 8 waragira ngo nzi imirimo yawe, ngo dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ngo ntawabasha kurukinga. Uko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, wihakane izina ryanjye. Haleluya. Niba utarihakanye izina ry'Imana, Imana ifite ububasha bwo kongera kukugaruka ikakurinda. Kandi Imana ishobora byose, yashobora kukwambika imbaraga aho wumva nta mbaraga ufite. Ariko iri torero ryabwirwaga ngo rikomeze ikamba kandi ribe maso, kuba bahamagaye ngaraza vuba. Ibyadutwara ikamba bene data ni byinshi, ariko ntitukagurane iby'Imana ngo tubigurane iby'umubiri. Ntukagurane umugabane wawe w'umwana w'imfura igaburo ry'umunsi umwe. Hari igihe wabishaka urira, nk'uko byagendekeye umwami bita kuko byakendekeye umugabo bita Esawu. Shoboka kubigiye kubisahura, ukajya mu mubiri kariganya. Haleluya. Ariko hanyuma ukazarira. Kuba warihakanye Imana rero ni ikintu gikomeye mwene data. Mpamvu nkubwira ngo komeza icyo wahawe n'Imana. Ntugahemukire Imana mu minsi usigaje yo kubaho. Wakorana n'Imana indagano uti ntabwo nzaguhemukira Mana. Ntutinye gukorana n'Imana indagano mu minsi ushigaje. Bamaso bera amaso agakiza kawe, kuko ibyiteguye gutwara agakiza kawe ni byinshi. Babera amaso nukuri iby'Imana yaguhaye. Haleluya. Bera maso ibyo waboneye mu biganza by'Imana, ubibere maso. Ibindi waboneye mu biganza by'Imana bibere maso. Haleluya. Mu gihe cyo kubaho cyawe nukuri wakiragije Imana, ugakorana n'Imana yawe indagano. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ngo baruhuke imihati yabo, ng'imirimo yabo igende ibakurikiye. Haleluya. Haleluya. Bene data, nagira ngo mbabwire ngo duherekezwa n'imirimo
yo gukiranuka twakoze, duherekezwa n'imirimo yo gukiranuka twakoze. Ntiduherekezwa n'uko twabitse ubutunzi bwinshi, ntiduherekezwa y'uko twambaye neza, ntabwo duherekezwa y'uko twabonye n'ukuri amahirwe y'iby'isi, ntabwo duherekezwa y'uko twabonye amashiringi, ntabwo duherekezwa y'uko twaguze imirima myinshi, ntabwo duherekezwa y'uko twubatse amazu meza, ntabwo duherekezwa neza y'uko twize neza. Oya, duherekezwa n'imirimo yo gukiranuka twakoze bene data. Haleluya. Ntiduherekezwa n'ubutunzi. Haleluya. Twiyongeremo imbaraga zo gukorera Imana tugifite uburyo bene data. Gukorera Imana ni byiza, kandi iyo uyikoreye n'umutima gumwe birakunda cyane. Twiyongeremo imbaraga zo gukorera Imana tugifite uburyo. Imana izatwibukira imirimo myiza twakoze, ntitukarebe ku byadusatije mu murimo w'Imana, ntitukarebe ku byatubereye imitego mu murimo w'Imana. Uko Imana izitura umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze akiri mu isi. Haleluya. Ntabwo Imana izatureka, izarinda abakiranutsi. Ni koko, ntabwo Imana izatureka, izarinda abakiranutsi. Nubwo tugira intege nkeya, turinde imitima yacu kurusha ibindi byose birindwa bene data, kuko harimo iby'ubugingo bikomoka. Bibiliya yatubwiye ngo kuko witondeye ijambo ryanjye nzakurinda iminsi mibi yo kugerageza izaza mu isi. Nubwo twarwanywa n'abo mu nzu y'Imana, ariko bene data, Imana izaturinda. Nubwo twahura n'uburwayi, Imana izaturinda. Nubwo twakena, Imana izaturinda. Nubwo twabura icyo kurya, Imana izaturinda. Nubwo twagira ibikomere biteye ubwoba, Imana izatwomora. Haleluya. Turinde imitima yacu, turinde imitima yacu, ntitugurane umurage wacu igaburo ry'umunsi umwe. Haleluya. Tutazabishaka turira kandi bitagishobotse bene data. Mana nishimwe cyane. Imbaraga z'Imana zirakomeye. Mu Byahishuwe igice cya 16 hatubwiye ko Imana izitura abantu ibyo bakoze. Aho wanyuze ucumura niho Imana izanyura iguhana. Aho wanyuze uhemukira mugenzi wawe niho Imana izanyura nawe iguhana. Dukwiye kurinda gucumura, dukwiye kwirinda gucumura, dukwiye kurinda imitima yacu guhora icumura ku Mana, kuko Imana ifite kwitura umuntu wese ibyo yakoze. Imana ntizareka abakiranutsi bene data. Imana reka iturinde tuyikorera. Reka Imana iturinde tuyikorera, itugirire neza. Imana iturinde abadayimoni tuyikorera. Imana iturinde ibyatugaruza inyuma, cyaba icyifuzo cyawe cy'uyu munsi. Imana ikugirire neza. Tuteguhinzwa umushitsi n'ibyo tubona mu rugendo, kuko Imana igenzura imirimo yacu bene data. Bibiliya ikavuga ngo ko urubanza ruzahera mu nzu y'Imana. Batizera bizagenda bite? Ijambo ry'Imana riravuze ngo urubanza ruzahera mu nzu y'Imana. Batizera bizagenda bite? Imana iturinde tuyikorera. Imana iturinde tuyikorere dukiranuka.
tujye dukiranuka mu byo tuvuga, tujye dukiranuka n'ibyo mu byo dukora. Umenye ko nuhemukira mu nzu y'Imana nayo izakwitura. Biragatsindwa ko twasangira, biragatsindwa ko twasangira igaburo ryera tugambanirana. Biragatsindwa yuko twakorera Imana duterana intambara. Biragatsindwa yuko twasangira iby'Imana tugambanirana, tugatatira igihango, tugata igihango twagiranye n'Imana. Byo biragatsindwa. Yesu yabwiye Yuda ngo iyo utaza kubuka nibyo byari byiza. Imana idufashe twere umwuka wera. Imana idufashe muri twe habemo imbaraga za mwuka wera. Imana idufashe twere umwuka, umubiri n'ubugingo, tube abera, tazabasha gusigara hanze kandi twarasenze. Tube abera, tazabaho umugayo. Haleluya. Tutakambira Imana izaturinda. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane kandi ishirwe hejuru kandi himbazwe. Tutazabaho umugayo. Haleluya. Korera Imana, uyiragize, uyihe. Haleluya. Nayo izakurinda kandi izagushoboza byose. Imana ikwambika imbaraga mu kuyikorera. Imana ikurinda abazimu batuma usubira inyuma. Imana ikugirire neza. Imana ikwagurira imbago muri byose. Ndagira ngo babwire nti duhumure, dufite amasezerano meza yo kuzakorera Imana. Ijambo ry'Imana riravuze ngo izaturinda. Haleluya. Izaturinda. Natwe tugomba kwitakambira Imana ikaturinda kubw'imbaraga no kubw'umwuka wayo. Nitukirate ko twatangiye urugendo, turacyari ku rugamba, ariko izabana natwe, zaturinda amajya n'amaza. Duhumure, dufite amasezerano meza nk'uko mbabwiye. Dufite amasezerano meza yo kuzakorera Imana. Iracarimo kudutegura tumenyereze n'abana bacu gukunda Imana. Izatugezaho tutari kugera, izatugezaho tutagomba kwigeza, kandi izakora ibitangaza. Bene data, idufiteho umugambi mwiza. Haleluya. Izaduhagurutsa tuyikorere, izaduhagurutsa tuyikorere. Tuzayikorera dushikame, dukorera Imana dukiranuka. Nukuri nayo izaturinda kandi izatugirira neza. Amahoro, amahoro, amahoro. Shalom, shalom. Amahoro n'umugisha bibane namwe. Ariko nkwifurije gutangira gufata umwanzuro ugakorera Imana ukiranutse, kuko yiyemeje kuzakurinda, yiyemeje kuzakugira neza. Amahoro n'imigisha bibane namwe. Mugire umunsi mwiza wihirwe. Imana ibagirire neza kandi bagurire imbago. Amen. Haleluya.